Uvuze ngo nuko nguri uwa mbere? Zana bulletin yawe ndebe nimba ibyo papa avuga ari byo. Uvuze ngo icyo wakana? Uzi ko usuzugura umukobwa usa nkanjye? Urabona nabanyiga nararangije sha wakana. Wabaga uwa kangahe se? Wabaga uwa mbere se? Mva wakana, unyishinze ngewe wayatamo. Ariko njyewe unyishinze watahana ubwenge. Gusa urabona yagukuraho ubuhe bwenge? Keretse ahubwo niba yakukuraho ibintu by'ibigambo, nibyo numva ugira ahubwo. Ugasa waragukuraho iki? Arankuraho iki? Arankuraho urukundo rwinshi. Yajyana urukundo kwa Kazungu, turebe nimba aguha agacupa wakira umushyitsi. Umutima wawe usa n'umukara ngo uramuha urukundo. Eh, rega n'ubundi ibyo wavuga byose se ko atakumva? Eh, mushaka kuvuga iki? Ntabwo akumva. Ariko sha wundi wakana, kwambaza bulletin, ugiye kumpa akazi? Yasima akazi, slay queen. Mbonyemo se slay queen? Urabona utari yo se? Urabona uri iki? Eh, ngende umukobwa mwiza, uteye neza, mbega wihaye agaciro, mbega muri make njye bise Miss Rwanda. Umukobwa mwiza, yewega yewega, uteye neza, ariko nawe uteye n'ivide rya Primus.